Amahoro y'Imana kuri mwe mukurikiye Bridge Link Finance, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mboneraho n'umwanya wo gushimira wowe wakoze subscribe, kandi nawe niba utarayikora uyikore kugira ngo dukomeze tubane, by'umwihariko mu masomo ya buri munsi, inama za buri munsi, ndetse na bya biganiro biduhugura kandi bikanatwungura ubumenyi ku bintu bigiye bitandukanye. Ngira ngo tumaze kumenyera yuko buriya buri uko ubyutse ukumva uri muzima, buri uko ubyutse ukumva watera akaguru bigakunda, watera akaboko bigakunda, ugihumeka umwuka w'abazima kwanza, aba ari andi mahirwe Imana ikongeje kugira ngo wongere usubire muri bya bindi umaze iminsi ukora bikanga, bimwe wagerageje bikanga. Kora impinduka buri munsi kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Ngira ngo murabizi yuko uko isi ihinduka buri munsi kandi ikadusaba guhindukana nayo. Niyo mpamvu natwe twiga tekinike zigiye zitandukanye kugira ngo dukomeze tujyane n'ibihe, nk'uko nabyo bidusaba kujyana nabyo. Imvugo nyinshi cyangwa inyandiko nyinshi zigerageza gusobanura ubukire icyo ari cyo cyangwa amafaranga icyo ari cyo, zigaruka ku kuba cyangwa zigahuriza ku kuba watunga amafaranga menshi cyangwa wagira icyo wiyungura mu bijyanye n'imitungo, bigenwa na discipline ugira cyangwa imyitwarire ugira. Ibyo wiga bya buri munsi ari byo bibasha kuba byakugenera ingano y'amafaranga ushobora gutunga, ndetse n'ayo wari ufite ukayagumana cyangwa ukayongera. Niyo mpamvu rero natwe tuza tukagerageza ibishoboka byose kugira ngo turebe ese n'iki twakuyungura mu buzima bwacu ku bijyanye n'ubumenyi dukenera bwa buri munsi kugira ngo dutere imbere, cyangwa ku byo twakwigira ku bandi nk'ubuhamya, cyane ko buriya twabonye ko kwiga no kwigana kandi kukaba guhozaho. Niyo mpamvu rero buri munsi tuza tukiga amasomo agiye atandukanye. Hanyuma ikindi ngiye ngusaba, niba ukigera aha ngaha bwa mbere, kora subscribe kugira ngo twagure iki kiraro kizajya kiduhuza, by'umwihariko n'amasomo ndetse n'inama za buri munsi zatugeza ku iterambere, natwe tukabasha kuba twakirigita ifaranga. Twamaze kumenya ko buriya ngo kugira ngo utunge amafaranga cyangwa uyagire ari imyitwarire wiga, kandi buriya kwiga ni byiza. Niyo mpamvu natwe twahisemo kugira ngo turebe ikiraro kizajya kiduhuza n'inama za buri munsi ndetse n'ayo masomo dukeneye kugira ngo twiteze imbere mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu munsi rero dufite ikibazo kigira gutya. Uyu munsi dufite ikibazo kigira ngo ese hari ubundi bwenge abakire cyangwa abantu bateye imbere baba baturusha? Kuvuga ngo hari igihe wicara ugatekereza wo kumva nta kintu kuri iyi si wakora cyangwa ushoboye. Bibaho ko buriya akenshi iyo utinze mu bukene, si ukuvuga ngo urakennye mu buryo nyine bugaragara, mu buryo bw'ubujyanye n'ubukungu cyangwa ibyo wakagombye kuba utunze, ahubwo bigera aho ngaho bikagaragara yuko no mu mvugo uvuga ziba zikennye, ibitekerezo ufite biba bikennye, ukageraho ugasanga umuntu kompite, uko ateye, uko agenda, uko avuga, uko atekereza, byose ugasanga birakennye. Niyo mpamvu rero uyu munsi turi kwibaza ngo ese koko abakire hari ubundi bwenge baturusha? Hari ibindi bitekerezo birenze ibyo dufite baturusha? Cyane ko uyu munsi urasanga twabonye yuko umuntu ashobora kubyiruka cyangwa kuvukira mu muryango ukennye. Icyo si kibi kibazo, kubera yuko twese ntabwo duhitamo aho tuvukira, ariko buriya tumaze kumenya yuko akenshi aho dusazira cyangwa uburyo dusaza tumeze dushobora kubihitamo kandi bigakunda. Rero mpamvu bavuga ngo kuvuka ukennye si ikosa ryawe, ni iry'ababyeyi bawe, ariko gupfa ukennye iryo rizaba ari ikosa ryawe. Ikindi kandi uzabona unahemukiye b'abana bawe. Burya nigeze kubabwira ngo sinzi ko uzabona iturufu uzabwira abana bawe mu gihe uzaba wabuze amafaranga yo kubajyana ku ishuri, cyangwa wabuze bya bindi bakeneye mu buzima bwabo bwa buri munsi, kubera yuko ntabwo uzabwira umwana wawe ngo icyo gihe twebwe tuvuka wenda akazi kari karabuze, cyangwa wajyaga gushakisha amafaranga akabura. Ntabwo izo ari iturufu uzatsindisha umwana we, cyangwa umubwire ngo nizo mpamvu ze. Byanze bikunze, ese ibya bindi azakenera uzabasha kubimuha? Uzabasha gusavinga ubuzima bw'umuryango wawe wose? Sinzi ko waba uteganyije ejo hazaza ugifite umwanya wo kubikora. Twabonye n'inama zigiye zitandukanye yuko Bill Gates nawe yigeze kubivuga, aravuga ngo burana ibanga riri mu gutsinda cyangwa kugira ibyo ugira hakiri kare no kuba waratangiye kare, kuko iyo utangiye kare ugifite ya myaka mikeya biguha ya space wagiye upfusha ubusa, cyangwa wandi wagiye ugira ibibazo bigiye bitandukanye, ubona akanya ko kongera kubikosora. Rero iyo watangiye bitinze, urumva ugera igihe cyo kubikosora bikagucika, ugakomeza ukajya mu bindi, ntabwo ubona umwanya mbega uhagije wo kugira ngo uzakosore bya bindi byabashije kutagenda neza. Niyo mpamvu rero tugiye kwiga ese uyu munsi mu buzima tubona bwa buri munsi, turabona abantu bafite amafaranga bari gutera imbere buri munsi, ariko tukabona na ba bandi batindahaye cyangwa amafaranga yabuze, ugasanga arimo arakubwira ngo ngiye byaranze ibintu byose. Ari nabyo nabwiye ngo mu mvugo, mu mitekerereze, mu migendere, mu mivugire, byose usanga umuntu afite imvugo ikennye, afite ibitekerezo bikennye, ukibaza ese byagenze gute? Uyu munsi dufite ibyiciro bitatu. Dufite icyiciro cya mbere kirimo
sogokuru cyangwa umusaza, dufite icyiciro kirimo papa, dufite icyiciro kirimo umwana. Urumva ni generasiyo eshatu zitandukanye. Gusa muri izi generasiyo eshatu harimo ikibazo, kubera yuko uyu munsi turabona icyiciro cy'umusaza cyangwa sogokuru ni cya cyiciro cy'ababiliyoneri, cya cyiciro gitunze amafaranga menshi, ari nacyo dukunda kwigiraho ibintu byinshi bigiye bitandukanye birimo nk'amasomo cyangwa inzira zatugeza ku ntsinzi. Ikindi cyiciro kirimo papa ni icy'abamiliyoneri. Iki cyiciro mu by'ukuri akenshi usanga ubutunzi bafite baragiye baburagwa na base, ari nawe abangaba turi kwita ba sogokuru, cyangwa cya cyiciro cy'umusaza. Ikindi cyiciro aricyo cy'umwana, iki cyiciro usanga akenshi nta kintu gifite, nta kintu bibereyeho, usanga ari ba bantu nyine wenda babayeho kubera yuko bafite utuntu bakora twaho ngaho. Igihe biba bimeze gutya rero, akenshi impamvu twabisize muri ibi byiciro bitatu, ni ukuvuga ngo bimaze kugaragara yuko ababiliyoneri benshi basigira ubutunzi abana babo. Ubwo nahereye kuri ba bandi basigirwa n'imitungo akenshi n'imiryango yabo, turaza kugira no kuri abantu noneho babyishakiye. Iyo ugiye gukora ubushakashatsi usanga aba basaza amafaranga bari batunze baragiye bayishakira ku giti cyabo, ari naho batubwira ko haba harimo ibanga. Amafaranga baravunikiye buriya uba uzi kuyaha agaciro cyangwa no kongera kuyabyaza ayandi. Mu gihe iyo basigiye abana babo imitungo 80% y'abayisigiwe bahita bayitakaza, bahita batakaza ya mitungo basigiwe na base. Ubwo ni cya cyiciro cy'abapapa. Noneho abandi ba gatatu aribo b'abana, iyo basigiwe imitungo 90%, ubwo ni babuzukuru ba wa musaza, bahita batakaza n'ubumiliyoneri byose bakabitakaza, ugasanga basigariye aho ngaho. Ibanga rero riri mu kwishakira amafaranga yawe, ari naho tugiye gutangira kureba ese n'ubuhe bwenge abakire baturusha. Ni ukuvuga ngo umukire wa mbere yarishakishirije ibintu birakunda, ageraho aba umubiliyoneri ndetse abisigira n'umwana we. Gusa uwo mwana we yarabitakaje, ageraho asigara ari umumiliyoneri, ndetse rimwe na rimwe nabwo ugasanga yabitakaje. Nawe agiye abisigira umwana we w'umwuzukuru wa musaza, wa mwuzukuru arabitakaza byose, kubera ko nagaza ibi bintu byavuye. Akenshi twanabonye yuko buriya nyine ababiliyoneri benshi ku isi, umubare w'ababiliyoneri mubona ku isi babatondeka buri mwaka bigenda bihindagurika, usanga akenshi 80% ari abantu babyishakiye, bagahera hasi bihigira. Nuvuge ngo ni kwa kundi umuntu agusigira ibintu bye, umuryango wawe cyangwa n'undi muntu muri rusange mwabanaga cyangwa wagukunze mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bo aba ari abantu bahereye hasi ku itafari rya mbere babyiyubakira, bakarinda bagera kuri rwa rwego rw'ababiliyoneri cyangwa abamiliyoneri. Ari ibintu bahereye hasi, bahereye ku itafari rya mbere babyishakishiriza. Ikintu kiba gihari rero ni iki ngiki. Ikintu cya mbere aba bantu baturusha ni ikintu bita self development. Nimvuga self development ni bwa bumenyi cyangwa kwa kwiyubaka buri munsi, kwa gukora revolution buri munsi, ukavuga ngo ese uyu munsi ndi gupanga ibiki, ngiye gukora ibiki, ndi kwiyigisha ibiki. Ukuvuga ngo ushobora kudevelopa ibindi bintu, ushobora kudevelopa uwo ukorera, ushobora kudevelopa abo wigisha buri munsi, ariko wowe ukiyibagirwa. Ikintu cya mbere baba bafite aba bantu baba barakoreye amafaranga yabo cyangwa ubona baba miliyoneri ku isi baturusha no gukora self development, kwiyubaka buri munsi, yaba ku bijyanye n'amasomo, yaba ku bijyanye n'ubundi bumenyi bugiye butandukanye, yaba ku bijyanye n'amafaranga bagenda bakorera, kwiga ubumenyi bwinshi bujyanye no gushora mu bintu bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu mu myaka 2 mwari muri kumwe, ariko ugasanga nyuma y'umwaka umwe ahise agusiga. Nta kindi rero bakoresha cya mbere ni self development. Ikindi kintu cya kabiri ni ukumva abandi cyangwa kwigira ku bandi. Ni ukuvuga ngo akenshi baratubwira ngo mbwira abantu ugendana ndakubwira uri. Niba ugendana n'abantu 4 ari abajura, nawe uri umujura wa 5. Nibyo, gusa aba bantu baba bafite amayeri yo kwigira ku bandi bantu. Niba umuntu akora ikintu kibi aramureba akavuga ngo ese niba umuntu yakoze kiriya kintu kibi cyamugizeho izihe ngaruka, hanyuma nawe agahita kigendera kure. Icyo ni ikintu baturusha. Ikindi, niba ari umuntu ukora ibintu byiza, baragerageza bakinjirira ba bantu babona yuko bari mu cyiciro cy'inzozi zabo, bakabakurikirana paka bakabizirika icyo bita kwihoma, bakihoma. Nicyo kintu usanga ukabona umuntu atangiye kujya gucika kubera ko abonye nta kintu wamugezaho, atangiye kujya kuvamo gake gake, cyangwa atangiye kubana n'abandi handi muvuga ngo barango yatangiye gukira, ngo atangiye ngo ujya gushaka ngo babandi ngo bari ku rwego rumwe ngo baratwabaye abanzi. Ni niyo mpamvu bakunda kuvuga ngo iyo umuntu ari gutera imbere nagabura abanzi, kubera yuko hari ukuntu ubona abantu muri kumwe
nta kintu bazakugeza, ugatangira kugenda ubarivinga gake gakeya ugasanga urabasize bose. Icyo gihe rero nta kindi bavuga usibye kwirirwa bicaye bavuga ngo wa muntu yarahindutse asigaye aduhunga akajya gushaka babandi bafite amafaranga, akajya gusangira na bamwe bafite amafaranga. Nta kindi rero abashaka babandi nibabona mu nzozi ze, niyo mpamvu agomba kubegera kugira ngo nabo bagire icyo bamugeraho, bamwungura mu buzima bwe bwa buri munsi cyangwa bamugezaho. Ugasanga rero wowe kubera ko abona nta kintu uri kumufasha mu buzima bwe cyangwa mu nzozi ze afite, atangiye kujya kurivinga. Ikindi kintu cya gatatu ari nacyo akenshi gikunda kutugora, kuvuga ngo ikintu bita gutegura, think and act, iki kintu barakigira cyane. Ubundi baravuga ngo niba utekereje ikintu ugatinda kugikora bingana no ko cyapfuye, biba byarangiye. Akenshi aba bantu ikindi kintu baturusha baba baramaze guhara bya bintu byose bavuga ngo birabarangaza. Niba panze ikintu nonaha nta bintu byo kuranzika bavuga ngo nzaba mbikoreje, oya, baba bafite cya kintu cyo gufinkinga bagahita bakitinga ako kanya. Niba atekereje ikintu akumva nicyo akagishyira muri bije. Sasa ubundi reka ntabwo nkoheje ngo wiyahure, ariko niba utekereje ikintu ukabona cyazakubyarira inyungu, uri gutinda utegereje iki? Gikore cyange ushakisha andi mahirwe yandi ku ruhande, ariko iyo utekereje ikintu ahanini ukanga kucyakitinga kiba kingana nuko cyaferinze cyangwa byarangiye. Aba bantu rero ikindi kintu baturusha ni ugutekereza ikintu bagahita bakitinga, ubundi bakora nk'abasazi muri make. Ni ukuvuga ngo niba atekereje ikintu ahita kigerageza. Urugero nka Elon Musk ni kenshi akunda kugaragara avuga yuko yatwitse amabiliyoni y'amadolari y'Amerika ari kugerageza ibyogajuru yohereza mu kirere. Ni ukuvuga ngo we atekereza ikintu agahita avuga ngo ese ni gute nahita ngikora no kugira ngo ndebe ko bikunda. Tesla, kugira ngo ahembe uruganda rwa Tesla, ni ibintu yagiye agerageza kenshi kandi ukabona ko atari ibintu benda byanashobokaga. Ni ibintu byinshi rero agenda akora. Ibaze ko afite n'inzozi zo kohereza umuntu kuri Mars. Ibyo byose rero warabitekereza agahita avuga ngo reka na acting. Mu gihe wowe utekereza ibintu ukavuga ngo ariko ngo reka nzabikorera, ariko se ngo bidashobotse, ariko se ngo byanze. Nta kintu kuri isi kidashoboka, cyane ko n'ibintu byose ubona ntabwo wari uzi ko bizakunda. Niyo mpamvu rero akantu ko gutekereza ugahita wakitinga ni irindi banga abakire baturusha. Nta bundi bwenge buhambaye bufite, nawe ushobora kwiga, ni amasomo ya buri munsi. Ikindi narababwiye ngo niba internet itakwishyuza minerivare ukaba wirirwa usikororinga ibintu bidafite agaciro, gerageza ubikore mu buryo bwo kuruka, ariko bibigira akazi kawe. Ahubwo wakagombye kwiga ubumenyi bugiye butandukanye. Turaza turebe n'ubundi bumenyi twakwiyungura kugira ngo dukomeze duhatane, tujyane n'igihe turimo cyangwa tujyane n'ibyo isi idusaba. Ngende Kivu rero ndabashimiye mwe tuba twakomeje kubana by'umwihariko mu biganiro bya buri munsi bijyanye n'amasomo agiye atandukanye. Niba utarakora subscribe yikore kugira ngo dukomeze tubane mu masomo ndetse n'inama za buri munsi. Ndabashimiye kandi mwibuke gusenga kugira ngo ibintu byose bikomeze bigende neza, tubashishe. Murakoze cyane.